Yes, reka mbitse ngo ikaze, nizere ko umeze fresh sana. Imana ikurinde. Ngaho ukora subscribe aho ngaho kugira ngo amakuru menshi azajya anyura hano ujye uyabona akenshi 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 kandi akugeraho gatanu kuri gatanu. Bayita rero Talent TV Show, niyo TV ikugezaho utu tuntu nyine uzajya twumva duke duke twinshi, byose ugende bikugeraho kandi ndabizi bizaba ari sawa, nta bintu byinshi cyane. So warakoze cyane kuri wowe umaze gukora subscribe rero, ndabikunze cyane. Ongera ukore subscribe, ukora share muvande, ni ukuri. Hanyuma wumve Bijou muri Bamenya, buriya ni umwe mu bakobwa bitabiriye The Choice Award, ndetse hari ibyo yavuze ariko agaruka kuri Ndimbati. Ni agahinda, ni agahinda umuntu wese yagize nyuma yo kubona Ndimbati, nyuma yo kumureba akavuga ati: "Ese ibi noneho ni ibiki? Kubera iki?" Ndimbati mu by'ukuri byarangiye agiye hariya. Bijou rero muramenye hari ikintu yavuze. Yavuze ati: "Ndimbati ni inshuti yanjye, Ndimbati ni umushuti wanjye, Ndimbati ibi ari gucamo ni ibintu twese tugiye tubyakira, nubwo nta n'umwe wari ubizi. Kandi koko iki ntabwo cyari ikintu cyo kuba wavuga, ntabwo cyari ikintu cyo kuba wasubiramo, ntabwo ari ikintu cyo kubwira inshuti wenda ngo uzivuge ubivanye ku mutima. Oya, ahubwo hari igihe biba ngombwa yuko mu by'ukuri uceceka gusa, ntabwo tumutera ibuye." Uwo bita Kabyo Kibonke bati: "Jyewe numva Ndimbati mu by'ukuri bo niba ari icyaha nyine azagihanirwa, ariko ntabwo twishimiye, nta n'umwe wishimiye Ndimbati, nta n'umwe unezerewe kubera Ndimbati." Ati: "Rero ibi bintu twese byaratubabaje cyane, twese byaratubabaje cyane, ariko cyane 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 cyane." Icyo ni kimwe. Hanyuma ikindi, umuntu bita Gafaranga we baramubajije bati: "Se?" Aramubwira ati: "Hari ahantu Ndimbati yagomba kuba ariyo, kuko nyine ni ibyari byaravuzwe n'Imana, ibyari byaravuzwe n'Imana, ni ibyari biri ku murongo, ndetse nta nubwo yari kuzigera acika cyangwa se ajya kure." You get? Ni ibintu byari ubundi kubaho kubera ko ni umugambi w'Imana. So Bijou rero mu marira menshi yavuze yuko ari mu bantu akumbuye kandi yumva mu by'ukuri agomba kuzamusura, akajyayo akareba ese bimeze bite, akanamenya se bizagenda gute, se icyaha kiramuhamya. Mu gihe rero urukiko rutarahereza ku buryo burambuye ngo Ndimbatire umushinje cyangwa umushinjure, nibyo dutegereje cyane. So reka bashimire marite ngenda mbibahereza, murakoze cyane.